ibyishimo.com kanya ndashima Imana kuba yemeye ko tuba turi hano tuzagize ibyago ako kuba nta n'umwe ufite ikibazo nishimishimiye Imana. Ko nshaka gushima Imana cya mbere muri uyu mwaka hari mu kwezi kwa karindwi ndabyibuka ariko sinibuka itariki hari nijoro ari nka saa saba z'ijoro nari ndi kumwe na mugenzi wanjye Meri kuko ahantu akenshi tuba turi kumwe ahantu abenshi tuba turi kumwe twari dufite imodoka dutwaye imodoka mbega ubona twishimye nta kibazo yari atwaye ariko tugeze mu nzira nanjye bagomba kuntwara ariko imodoka yari ifite ikibazo tutabizi ko ifite ikibazo cyafite imodoka twaje gutwara ntwaye kugira ahantu hamanuka tutazi ko ifite ikibazo cya feri zanga gufata kandi haramanukaga cyane kuvuga ngo yari kurenga umuhanda ikagwa nk'ahantu mu kintu tumanutse gutyo tubona dufata feri biranga dushyiraho imbaraga zose biranga dukoresha imbaraga z'abantu babiri nabyo biranga bataho bigeze mu kwakira ikigiye kuba ariko muri ako kanya twavuze ati koresha imbaraga zose zishoboka turebe ko hari ahandi twayiyobora kugira ngo kuko twari tugiye uko twari kugonga abantu kwanza bari bari imbere yacu amahirwe twagize ni ntabwo navuga ko ari imbaraga zacu imbaraga z'imana twakoresheje imbaraga zose zishoboka turayikatisha tuyihindura icyerekezo tuyijya kuyibonyesha igiti irangirika nanjye ngira ikibazo mva amaraso mu mazuru ariko mubwije ukuri ko muri iyo mpanuka twakoze nta n'igisebe n'iki na kimwe twigiye tuzana kandi byarashobokaga ko twari no kujya mu bitaro kuko abantu bose babonaga iyo modoka ukuntu yabaye aba bantu babayeho n'abayobozi bacu barimo aba bana bariho ko natwe twese tuvanaho telefoni tuvuga ati n'ubu dushaka usanga turyama ntabwo iryo joro nzaryibagirwa ntabwo twigeze dusinzira ijoro ryose twararyamye ariko tukaba turi kubitekerezaho tuvuga ati imana iradukunda kandi imana igira neza nishime imana hari mu kwezi kwa munani nyuma y'iyo agisida haciyemo nk'ibyumweru bibiri twari dufite voyage yo kujya mu bufaransa kujya gukina turagenda abo bose reba hano twari turi kumwe si ibyo wenda abo babiri batari bagize ayo mahirwe wenda yo kuba barimo turagenda mu bufaransa ubona twishimye twese nta n'umwe ufite ikibazo tunezerewe kandi ubona ibintu byose ari byiza n'abatoza natwe muri rusange njyewe rero ntabwo iburyo kijya kukubaho ntabwo umenya igihe kizira sinzi ukuntu nakoraga ikintu cyose nkumva ntabwo ndi kugikora neza uko nsanzwe gikora ntaba nanaryamye nkumva ndi gutekereza ibindi bintu aho twamaze iminsi itatu ko twari kwamara ukwezi umunsi wa mbere dukora tize wa kabiri wa gatatu tujya gukina maci z'inshuti turakina maci bigeze hagati nko ku munota wa ntabwo yigeze ngeza ku minota cumi n'itanu minota cumi n'itanu nari namaze kuvunika ivi bandi abatoza barambwira ngo ihangane basubiramo ariko njye mwumva imbaraga zo kongera gukina mugenzi wanjye wari wagize icyo kibazo we yari yarakize nawe ari mu kibuga arambwira ati byarangiye ntabwo wakongera gukina ubu ngubu ibyishimo.com ujya gukurikiraho ni uko ugize ikibazo cy'imvune bitarenga amakuruwazi njye ntabwo nabitekerezaga ko biri bube kuko ntabwo nari nareba mu ivi ngo ndebe niba aricyo kibazo nagize ariko nkumva ndababara mu minota itarenze itanu ivi rya esi ribyimba riba rinini cyane numva birangumye ndavuga se ibintu ntabwo narimbikiye ariko birabaye ntabwo bagenzi banjye barahamumuriza barambwira ati ntacyo wabaye humura bizashira tugeze aho twabaga kuri hoteli barambwira ngo
ejo mu gitondo tuzajya kwa muganga. Ikintu nakoze nasenze Imana ndavuga ati Imana umfashe nitugera kwa muganga sinsangarijwe amakuru. Nsangara ibindi ariko atarega amakuru aza kuko biraryama. Turagenda tugezeyo tubura umuganga baduha gahunda batubwira ngo ni kuzagaruka. Yakoze aduha gahunda yatubwira ngo tuzagaruka undi munsi. Tuza undi munsi hari ukuntu bakora teste ataragucisha mu cyuma ahita abwira ngo ibintu ngiye kukubwira urabyenda. Umbwira ati ko nta kindi kintu ari guhindura ndavuga ati ndabyenda. Arambwira ngo wavunitse imitsi yo mu ivi kandi kugira ngo ikire bifata umwaka wose ubwo rero urumva udakina umupira nta kintu ukora mbega ni ukuvuga ngo uburebe uko abandi bakina. Arimbwira ndavuga ati abanza nshishe mu cyuma kugira ngo byemere neza. Anshisha mu cyuma nabwo nsanga igisubizo ni icyo ngicyo cyariga amakuruze wari ukumara amezi umunani. Ikintu bakoze baragiye babibwira koca babibwira n'abakinnyi bakinnyi birababaza kandi birambaguza muri rusange. Avuga ati nta kundi nyine bigomba kuba ubu niko Imana yabishatse. Ikintu cyabaye haje gukurikiraho umunsi baravuga ngo bagomba kumbaga ngo bakubage murabizi ngo ugomba gusinya. Bavuga ati umuntu usinya mu mwanya wa mama wawe cyangwa se w'abavandimwe bawe ni koca. Ndabyumva icyo gihe koca bamuhaye igipapuro agisinya ubona afite agahinda. Arambwira ati hangane nta kundi kuntu wabigenza ariko tukuri inyuma n'abakinnyi bose. Ambwira ati nta kibazo koca. Turagenda kwa muganga bari bambwiye ngo barambaga rifu saa tatu za mu gitondo bahita nsohoka mu bitaro aho bambagiye saa tatu n'iminota 45. Hagiye barambaga bamaze kumbaga ibihe nari ndimo mvunika ntabwo nari mbabaye cyane nababaye bamaze kumbaga nararize cyane bira narize ndi guhamagara Emily avuga ati mumbabare muhamagara uyu muntu azana byibuze aza ndebe na Barinabe uriya muntu uri hirya badukta baranyumira ntibana bazana nabaye aho ngaho ndababara nkajya ndira ndongera ndi mu cyumba nabanaga n'umwana bita papi yabaga afite make nkamutuma ahantu hose ibintu byose mbega niyo aryamaga nawe yararaga yicaye kandi afite make mu gitondo. Imwe arambwira ati ariko se ko mbona uri kubira uri kubabara cyane. Amwe atuma ndi kubabara ariko nta kundi nabigenza. Ikintu yambwiye narambwira ati papi nta kintu narenzeho ariko ibyabaye gusa mbishyize mu Mana aba ari nayo izabirangiza. Ikintu nshima Imana ni uko ku munsi nk'uyu nguyu nari ndi kumbago. Umunsi nk'uyu nari ndi kumbago abandi bagiye gusenga njye ndyamye ndi kumbaga akaguru kamanitse. Ariko ndashima Imana ko kuri uyu munsi ndakina meze neza kandi ndahamya ko ibintu nari ndimo byongera nkamera neza kubwo imbaraga z'Imana. Murakoze. ibyishimo.com